ukunda kureba filime nyarwanda waba ukunda kureba filime nziza kandi zifite amashusho ajyanye n'igihe nyarukira kuri Benediction TV wirebere Mupenzi Series Mupenzi Series filime nziza kandi itanga ubutumwa kuri buri wese iyi filime ntukwiye kuyicikwa jya kuri YouTube ushake channel yitwa Benediction TV maze ukore subscribe uryoherwe na filime nziza tukugezaho Yes, reka twongere tubashimire kandi tubahe ikaze iyi ni Kigali Real News mumaze kugenda mubimenyera ko tubagezaho amakuru yibanda cyane ku myidagaduro haba ari kugenda avugwa yaba mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose kandi twabagezaho n'andi makuru ashyushye bari kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye tubahaye ikaze rero tunabifuriza amahoro ndetse n'imigisha bikomoka ku mana ni inkuru nziza rero kuri Emirene Entertainment ndetse na Neo Bosco n'ibyishimo bidasanzwe ni inkuru ije ari nziza ndetse akaba ari n'ibyo kwishimirwa bitewe n'intambwe ibintu bimaze kugeraho ari byo tugiye kugenda tugarukaho mu buryo burambuye ngo usabubane natwe kandi niba ari ubwa mbere kuri iki Kigali News ukore subscribe kugira ngo amakuru abari kugenda avugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda mu Burundi ndetse n'andi makuru ashyushye abari kugenda avugwa ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'abari kwandika mu binyamakuru akomeze kugenda kugeraho kora subscribe rero dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose tugenda tubagezaho rero reka dukomeze n'inkuru yacu hari kuri uyu wa kabiri rero ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2021 binyuze rero muri gahunda ya Visit Rwanda abakinnyi rero b'ikipe ikomeye mu Bufaransa Paris Saint-Germain baragaragaje rero amarangamutima adasanzwe ndetse bari barangajwe imbere na Neymar bakaba rero bari bari gukina umukino ugamije kugaragariza abafana babo n'abakunzi babo ibyiza bitatse u Rwanda banibashishikariza gusura u Rwanda ndetse akaba ari n'ibintu byagaragayemo ibintu bidasanzwe aribyo ariyo nkuru nziza kuri Neo Bosco ndetse na Emirene Entertainment uyu mukino rero wiswe Five Sons One Country Rwanda with Paris Saint-Germain ufite rero iminota 4 n'amasegonda 17 washyizwe ku mbuga nkoranyambaga za Visit Rwanda zirimo na YouTube ubutumwa rero buri mu cyongereza no mu gifaransa uyu mukino rero wakinwe na Neymar Jr. Lionel Torres Tekia Kod ndetse n'abandi batandukanye umukino rero utangira umukinnyi Lavini na Neymar bumva indirimbo seka y'uyu muhanzi ya Neo Bosco umwe mu bakinnyi rero bagombaga kuvuga ijambo umwe mu bakinnyi rero bagombaga kuvuga ijambo rero yumvise muri iyi ndirimbo Neymar ravuga ko ari Kigali mu gihe Ravani we avuga ko akunda gukina uyu mukino iyi ndirimbo rero seka kuri ubu ngubu ikaba ikoze amateka adasanzwe kuba ari indirimbo rero yumvikanaga iri kumvwa n'abakinnyi bakomeye b'ikipe ya Paris Saint-Germain akaba ari ibintu rero biteye ishema ndetse ni inkuru nziza kuri Neo Bosco ndetse na Emirene Entertainment bigaragara ko bakoze ibishoboka byose ndetse bagashyira n'ibintu ku yindi ntera akaba ari byo kwishimirwa ndetse akaba ari n'intambwe ishimishije bateye nibutse ko rero iyi ndirimbo kuri ubu seka imaze kurebwa n'abantu benshi ndetse ikaba imaze igihe kingana n'amezi atatu isohotse aho imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni imwe kuva isohotse rero ku itariki ya mbere z'ukwezi ku kwa mbere mu mwaka wa 2021 ikaba imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni ku rubuga rwa YouTube nyuma rero yo kureba amashusho agaragaza abakinnyi ba Paris Saint-Germain Irene rero muri Nzahabi umujyanama wa Neo Bosco yanditse kuri konti ya Instagram avuga ko babyishimiye ndetse ko igihe kigeze kugira ngo uyu muhanzi asohore indi ndirimbo ndetse bigaragara ko ari ibyo kwishimirwa ndetse n'intambwe ikomeye uyu muhanzi Neo Bosco yagize cyangwa se yateye Emirene rero yagize ati ababizi neza mu nyumvira indirimbo Neymar ari kumva mumbwira ari yihe I think it's time to drop another band Neo Bosco you want I mean song akaba rero ari ibyishimo bidasanzwe kuri Emirene Entertainment ndetse na Neo Bosco umuhanzi kuri ubu ngubu wagiye akundwa n'abatari bake ndetse
akagenda akora amateka aho indirimbo yasohoye kuri ubu ngubu imaze kugenda ikwirakwira isi yose. Dukomeze rero n'aya makuru ari kuvugwa muri Emirene Entertainment, akaba rero ari rebi barizwamo abahanzi Dorcas, Vestine ndetse na Neo Bosco. Rero kuri ubu ngubu abahanzi mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, Vestine na Dorcas basohoye amashusho y'indirimbo yabo nshyashya bise Adonia, yabaye ya gatatu cyangwa se bayi ya gatatu kuri album yabo. Rero hari mu ijoro ryo kuri uwa gatatu ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2021, nibwo Vestine na Dorcas basohoye indirimbo yabo nshyashya bise Adonia, nyuma y'indirimbo bise Papa ndetse na nahawe ijambo zakunzwe mu buryo bukomeye. Kugeza ubu rero bigaragazwa n'abamaze kuzireba ku rubuga rwa YouTube ndetse n'ibitekerezo byagiye bitangwa kuri izi ndirimbo. Adonia rero yabaye indirimbo ya gatatu kobwa basohoye yakozwe mu buryo bw'amajwi na producer Santa, iba indirimbo ya gatatu rero mu buryo bw'amashusho yakozwe na producer Chris Easy, inabaye rero indirimbo ya gatatu abakobwa abandikiwe n'umuhanzi Neo Bosco na umaze kugenda yigarura imitima y'abatuye isi. Gusa rero kuri inshuro rero yafatanyije na Emirene kuyandika indirimbo rero irimo ubutumwa butangaje, nabyo tugiye kugenda tugarukaho. Amashusho y'indirimbo Doniyo yafatiwe mu mujyi wa Kigali ndetse no mu mujyi wa Musanze mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Vestine rero yavuze ko Adonia bisobanuye Imana ishobora byose ihambaye cyane nyir'ubushobozi. Dorcas avuga ko rero mu ndirimbo Adonia baririmbye guturiza imbere y'Imana no kugirirwa neza nayo mu bihe bitandukanye. Vestine yavuze ko rero bamaze icyumweru cyose bari muri studio bakoreye indirimbo kandi ko irimo amagambo ahembura imitima ya benshi. Mu kiganiro rero bahaye Isibo TV, aba bakobwa bakiri ku ntebe y'ishuri bavuze ko Imana yabambitse amaraso y'igikundiro bashingiye ku kuntu bakiriwe neza mu muziki. Dorcas bavuga ko rero yanabirose ko azakundwa kandi ngo azakabye inzozi, ati narabirose mbyuka bibaye. Vestine rero avuga ko hari abantu benshi bakora umuziki n'ibindi bintu bitandukanye ariko ntibakundwe, ngo nibyo agaciro kanini kuba sosiyete yarabakiriye ndetse kanabakunda. Ati ikintu nababwira njyewe nuko nshimira Imana kuba twarabashije gukora umuziki tukabasha kugera kure. Bakomeze badusengere banadufashe mu rugendo turimo. Dorcas avuga ko rero ku kigo cy'amashuri bamufata nk'umuntu usanzwe uretse mu rugo iwabo, bamufata nk'umuntu urenze, uretse ko rero ngo hari igihe abanyeshuri bigana hari igihe bamusaba ko yabaririmbira. Rero muri iyi ndirimbo nziza cyane, indirimbo irimo ubutumwa butangaje ndetse indirimbo bigaragara ko ikoretse neza, hari aho baririmba bagira bati ibitonyanga by'imvura y'amacumu wabihinduyemo umuba w'imigisha, ndi mu rubanza ingingo zose sintaba, waramburaniye Mana utabara uwapfaga, wampagaritse bwuma mu mvura umbera umugisha, n'abampururiye na cya cyobo bancukuriraga ugihindura miriba ridudubiza amashimwe. Aya namwe rero mu magambo akomeye, amagambo yuje ubwenge, amagambo agaragaza ko aba bakobwa bagiye baririmba neza ndetse na Neo Bosco ndetse na Emirene banditse indirimbo bakaba barashyizemo ubuhanga buhanitse. N'aya magambo rero agenda agaragara muri iyi ndirimbo. Muri inda habereye Rene umujyanama wa Vestine ndetse na Dorcas yatangaje ko rero iyi ari indirimbo ya gatatu ndetse iza kuri album yabo ya mbere, kuri ubu ngubu batarabonera izina, ikaba rero izanasohoka mu minsi iri imbere aho bagiye kuzagenda bakora indirimbo nubwo izina ry'iyi album batarayibona. Twabifuriza rero ko iyi ndirimbo yabo yatera imbere ndetse ukaba wanayireba ku rubuga rwa YouTube maze ukabasha kugenda wumva ubutumwa bukubiye muri iyi ndirimbo. Tubifurije rero iterambere ridasanzwe yaba Vestine na Dorcas ndetse na Neo Bosco. Imana ikomeze ibane nabo ndetse nawe udukurikiye, tukwifurije umugisha ukomoka ku Mana ndetse ngusaba ngo ukore subscribe kugira ngo dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose Kigali Real News igenda ibagezaho. Dore ko twibanda cyane rero ku makuru y'imyidagaduro ndetse n'izindi nkuru zishyushye ziba ziri kugenda zicicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe, turabakunda cyane.